Ikaze mu makuru aba acicikana ku binyamakuru no ku mbuga nkoranyambaga, ariko mbere na mbere reka mbanze ngusuhuze wowe unteze amatwi. Muri aka kanya tugiye kugaruka ku nkuru y'inkongi y'umuriro yabereye ku kigo cy'amashuri cya ESB Kamonyi mu karere ka Kamonyi. Kuri uyu wa gatatu tariki ya 4 Nzeri 2024, nibwo byagaragaye ko inkongi y'umuriro yibasiye ishuri ryitiriwe Mutagatifu Bernadette cyangwa se Bernadette, ubwo kuri icyo kigo cya ESB Kamonyi, nk'uko tubikesha ikinyamakuru Kigali Today. Gusa mbere y'uko dukomeza ino nkuru, banza ukande subscribe, like, wandike na comment. Byaba byiza ukoze na share kugira ngo amakuru agere kuri benshi. Padiri Majyambere Jean d'Amour, umuyobozi wa ESB Kamonyi, yabwiye itangazamakuru ko iyi nkongi y'umuriro yabayeho ubwo hari umukozi wari uri mu kazi ko gusudira. Ubwo birumvikana ko yatewe n'umuriro w'amashanyarazi. Gusa polisi yihutiye gutabara, ariko nta muntu wigeze ahakomerekera cyangwa ngo ahasige ubuzima, kuko bahise batabara vuba na bwangu. Nta muntu wagize ikibazo rwose. Gusa n'ubundi ibikoresho birimo matera n'ibindi byari birimo byangiritse kubera iyo nkongi y'umuriro yabyangirije, nubwo nta muntu wasize ubuzima. Icya mbere, ubundi iyo nta muntu ukomeretse cyangwa ngo agire ikindi kibazo, biba ari byiza cyane. Ubuzima bw'umuntu nibwo bufite agaciro. Ibikoresho byo byangiritse harimo matera abanyeshuri bararagamo, ubwo n'ibindi bikoresho byari bisanzwe birimo nk'ibitanda, matera zari ziriho. Padiri Majyambere Jean d'Amour, umuyobozi wa ESB Kamonyi, yavuze ko agiye guhita ashaka ibindi bikoresho vuba kugira ngo abanyeshuri bazagaruke ku itariki 9 baje gutangira amashuri, ibintu byose byasubiye ku murongo, kubera ko itangira ry'amashuri riregereje. Polisi igakomeza kuburira no kugira abantu inama kwishingira inyubako zabo n'ibindi bikoresho, kugira ngo nibigira ikibazo babashe gusana ibyangiritse, babashe no kubafasha kubaka izo nyubako, kubera ko ikintu kiri mu bwishingizi kiba ari cyiza cyane, kuko iyo cyangiritse barongera bakagufasha kugira ngo kibeho. Niyo mpamvu polisi yakomeje kugira abantu inama yo kugira ngo bakomeze bishingire ibikorwa byabo, hato hatagira ahandi biba ugasanga barahombye. Kandi n'ubundi polisi igakomeza kwibutsa abantu kugira ngo igihe bari gukoresha umuriro w'amashanyarazi baze bacheckinga, barebe niba insinga zimeze neza, kugira ngo hato hataza kuba ikibazo cy'inkongi y'umuriro. Bisaba kureba buri kimwe. Niba ugiye gukora nk'ikintu gikomeye urakoresha umuriro w'amashanyarazi, ugomba kubanza wareba buri kimwe cyose ko kimeze neza, nta kintu gishobora kuba cyatuma haba circuit cyangwa haba ikindi kibazo ngo bitere inkongi y'umuriro. Niyo mpamvu polisi iburira abantu kugira ngo bakomeze baze bakomeza gucheckinga igihe bagiye gukoresha umuriro w'amashanyarazi, kugira ngo ibibazo hato na hato bitazagaruka, bitaza biba cyane. Kandi n'ubundi polisi igakomeza kwibutsa abantu ko igihe bagiye gushaka umukozi ubafasha mu bintu runaka birimo gukoresha umuriro w'amashanyarazi, bagomba gushaka umuntu ubizi neza, apana ba bandi batabizi, ba bandi bashobora guteza ibyo bibazo. Niyo mpamvu polisi iba igira abantu inama kugira ngo baze bashaka abantu bazi neza gukoresha umuriro w'amashanyarazi, babizi neza rwose b'inzobere, apana ba bandi bashobora kuwukoresha nabi bagateza inkongi y'umuriro. Niyo mpamvu polisi ikomeza kubibutsa ikanababurira kugira ngo muze mushaka abantu babizi neza nyine, batazateza ibyo bibazo. Ndagushimira wowe wakomeje gukurikirana aya makuru aba agezweho, nkwibutsa gukanda subscribe na share, ukandika na comment. Ubutaha tuzagaruka tureba andi makuru mashya. Mukomeze mugire ibihe byiza. Mwabanaga na Jean Dora pe.